Nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV, mbashimira yuko mukunda kandi mugakurikira ibiganiro bitandukanye ndetse n'amakuru atandukanye tubagezaho mu ngeri zitandukanye, tugenda tujya hirya no hino kugira ngo turusheho kubashakira amakuru afite ikintu yubaka, afite ikintu abungura mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Uyu munsi ahantu turi ni mu Karere ka Rubavu, mu Burengerazuba bw'u Rwanda. Aha turi ni mu kigo cyitwa Ubumwe Community Center, ni ikigo tuza kumenya neza ibyacyo. Ariko inkuru yatuzanye ahangaha, mu minsi yashize twagiye mu Karere ka Huye mu Murenge wa Muyogoro, hari umubyeyi wabyaye abana batatu ariko agahura n'ikibazo cy'uko imiterere y'aba bana, uburyo bavutse bameze, bakomezaga kumubwira yuko yabyaye ibisimba ndetse byajyaga bigeraho bikamubuza amahoro, cyane ko n'umugabo we, umugabo babyaranye aba bana, yiyahuye bitewe n'uko abandi bagabo bagenzi be bajyaga bamuserereza, bajyaga bamubwira nabi mu kabari, bamubwira yuko yabyaye ibisimba. Aba bana rero bari bamenyerewe nyine mu Karere ka Huye, baje kujyanwa ahangaha mu Karere ka Rubavu, bakiriwe n'iki kigo cyitwa Ubumwe Community Center. Ni ikigo navuga ngo ubungubu bafata nko mu rugo, bafata nko ku ishuri, bafata nk'aho inshingano z'ubuzima bwabo bwa buri munsi aribo bazifite mu biganza. Iki kigo rero aba bana nk'uko mubabona ubungubu, ni abana babona ko bishimye, n'ubwo nyine imiterere yabo uko bagaragara bigaragara yuko hari ubumuga bafite, ariko ahangaha mu kigo barakiriwe, bafite uburyo babayeho, bafite ababitaho, bafite ndetse n'uburyo navuga ngo bw'amashuri cyangwa se bw'uburezi bahabwa muri iki kigo cyitwa Ubumwe Community Center. Ni ikigo rero cyabakiriye nyuma y'uko ubuyobozi bwacyo bwababajwe n'uburyo bafatwaga aho bari bari mu Karere ka Huye, n'uburyo abantu babitaga ibisimba, bavugaga yuko ari inkende, bavugaga yuko atari abantu nk'abandi. Aba bana rero uko ari batatu, umwe afite imyaka hafi 12, umuto afite imyaka ibarirwa muri 4, kugeza ubu ngubu kuko iyo myaka yose bafite, uri hagati afite imyaka muri 7 gutyo, ntabwo babasha kuvuga, ntabwo babasha kwitwara cyangwa se kwigaragaza nk'abana bari mu kigero cy'imyaka nk'iyabo. Ndagira ngo tuze kuganira n'ubuyobozi bw'iki kigo, hanyuma batubwire iby'aba bana uko bageze aha ndetse no kubafasha kugeza uyu munsi. Murakoze. Nitwa Dusingizimana Zakari, nkaba ndi umuyobozi mukuru wa Ubumwe Community Center. Iki kigo rero ni ikigo cyita ku bantu bafite ubumuga bw'ingeri zose butandukanye, ibyiciro by'imyaka itandukanye. Ni ikigo twatangije mu mwaka w'2005, gitangira ari gito, atari n'ikigo. Tuza kugirirwa umugisha, tubona abafatanyabikorwa n'abaterankunga badufasha kubaka nyine bihinduka ikigo. Ubwo muri iki kigo rero nk'uko nabivugaga, twakira ingeri zose z'abafite ubumuga. Ubwo tugira departement dukoreramo bitewe n'uko abafite ubumuga nyine baba bafite ibyo bakenera biba bitandukanye. Ni muri urwo rwego tugira igice kimwe kigishamo imyuga ku bantu bafite ubumuga. Igice cyakira abantu bafite ubumuga ariko basa nk'aho bafite imyaka yigiye hejuru gato, bacikishijemo amashuri, barangije se primaire cyangwa batigeze banagera mu ishuri. Aho ngaho niho nicyo cyiciro yenda cy'imyuga. Twigishamo ubudozi, ububoshyi, ubukorikori bw'intoki, twigisha mudasobwa, computer, tukigisha umuziki n'ibindi bashobora gukora bijyanye n'ubumuga bwabo. Iyo ngiyo ni departement imwe. Tukagira na departement y'uburezi budaheza, ariho hano turi. Mu bantu twakira bafite ubumuga, twakiramo abana batoya bageze mu kigero nyine cyo kujya kwiga amashuri y'incuke n'abanza. Aho rero kugira ngo tugire uburezi budaheza, twari mu rwego kugira ngo abo bana bacu bafite ubumuga bagire amahirwe yo kwigana n'abandi baturutse hasi, bazamuke nyine nta kindi kibazo bafite cy'uko giterwa n'uko bavutse. Iyindi departement tugira ni departement tuvuga yuko yihariye, tuyita special needs.
ni departement ijyamwo abana cyangwa abantu bakuru bafite ubumuga bwihariye cyane cyane ubumuga bita bukomatanyije umuntu ubufite ubumuga bw'ingingo yenda ari nko ku kagare atavuga tumva cyangwa afite n'ibibazo mu mutwe iyo departement niwo yitaho cyane ni aho ngaho icyo bakorerwa cyane cyane ibintu by'ubugorozi ibintu bijyanye na physiotherapy cyane cyane iyo ikigaragara cyane kijyanye n'ingingo ariko haruza adakeneye ubugorozi bw'ingingo ahubwo yenda afite ikibazo mu mutwe ubwo aho ngaho naho habaho tugira gahunda zibatoza zigendeye ku bushobozi bafite nyine bw'imitekerereze yabo ariho tubigisha iby'ibanze kwiyitaho kuba yagaragaza yuko yenda ashaka kujya kuri toilette kubatoza kuba yakwitamika kubatoza ukagenda akura agira imbaraga kumutoza kuba yakora uturimo two mu rugo kuba bamutuma iyo departement nibyo ikora noneho departement ya nyuma niyo twita community based rehabilitation ahanini ikora ibijya gusa n'ibyo ngibyo by'iyo yihariye ariko umugenerwabikorwa tukamusanga mu rugo kubera yuko hari abagenerwabikorwa biba bigoye yuko bagera hano buri munsi biba ari bwa bugorozi niba bya bindi byo kumwitaho tukabimukorera mu rugo iwe cyangwa tukabimushyira mu rugo iwe muri make n'ibyo gahunda zose z'ikigo urumva hari abirirwa hano ariko hari ababa no muri kominote hari n'ababa baragiye mu mashuri atandukanye bararangije hano uyu mwaka dufite bose hamwe ni 593 abashobora kwirirwa hano mu kigo ari abiga hano mu ishuri ry'incuke ari abari mu myuga ari no muri ibyo biri special baba bageze muri 210 ni tumba hanyuma rero tugarutse by'umwihariko kuri bariya abana batatu twabasuye mu karere ka Huye kugira ngo bari baho babaga ari abana nyine yavugaga ko batashobora kubona amashuri abakira n'ibindi nk'ibyo baje kugera hano mu umwe community center gute ubundi kugera hano ni umunyamakuru n'undi wampamagaye icyo gihe nahamagawe n'umunyamakuru wo muri Afrimax TV twari dusanzwe tuziranye kuko hari inkuru bari barigeze kuza gutara hano arampamagara ambwira iby'abo bana ahita anyereka n'inkuru nyine inkuru ndayireba nkurikije yenda biriya by'uburyo bari bafashwe nkurikije uburyo sosiyete yari rimwe bita yuko ari nk'ibisimba turaterana hano n'abandi bayobozi bacu b'ikigo dusanga abana ni nk'aho bari nko mu kaga bashobora kugira ibibazo bikomeye dufata umwanzuro wo kuvuga ngo nibaze hano mu rwego rwo kubafasha ariko no mu rwego rwo kwereka abandi babyeyi bafite abana nk'abariya yuko ari abana nk'abandi atari ibisimba bashobora kwitabwaho bakazavamo abana bazima bameze neza muri make muri urwo rwego twabafashe ahangaha nanavuga yuko ubusanzwe ikigo cyacu ntago cyakira abana baza kubamwo hano abana batoya bose ubundi baza kwiga ariko bataha mu miryango yabo kugira ngo turwanye cya kintu cyo gufata umwana ufite ubumuga nk'umuzigo wowe wamubyaye ukumva yuko hari ahandi ugomba kumushyira bakamwitaho mu mwanya wawe ubwo rero icyo dukora mu buryo bubiri umwana niba ari serivisi ahabwa akazihabwa umunsi wose ariko nimugoroba agataha iwabo mu rugo uvuga ngo abo dushobora gucumbikira ni babandi biga imyuga bakuze
bikasa nkaho ari ishuri rya secondaire azakiga tukamucumbikira vacances zagera akagiwabo arangiza nyina gataha ariko kubana bato ntago bari yabo kuki mwanzuye ko baba hano bariya nibyo navuze byari mu rwego rwo kubatabara ariko no mu rwego rwo kwigisha no gukangura bamwe mu babyeyi babyara abana bafite bariya akumva yuko nta hantu na hamwe yafashwa ngo ajye kumuronga hanyuma yuko bageze muri kino kigo umwe community center babayeho gute ese hari itandukaniro navuga wenda ngo uburyo bari babayeho nuko babayeho ubu ibijyanye no kwibona mu bandi byo byifashe gute ubundi twanabakiriye mu gihe kitari cyoroshye kuko twarabakiriye bamaze nk'ukwezi hahita hazamo ibya corona hajemo ibya corona departement yabo iyo bigagaho mo ijyanye n'ibyo bya special need urumva abana bose bahise basubira mu ngo ariko mu gihe cy'ukwezi kumwe bamaze kicyo gihe ho barigaga arimo bigana n'abandi mu ishuri wabonaga bishimye cyane wabonaga mu gihe gitoya hari byinshi baza kuba bamenye kuko twebwe hana keshi abana bigira no kubandi bigira no kubandi nyuma rero yuko tugiye muri ibi byo kwirinda corona ubwo urumva bo bagumye mu rugo nkuko nabandi bana nyine bari mu rugo serivisi twabakoreye nisanzwe ni nka serivisi nubundi muri aya mezi yose barimo barakorerwa serivisi nk'izundi mwana wese uri mu rugo yakorerwa ariko bo by'umwihariko buri munsi bagira igihe bajyanwa gukorerwa physiotherapy ni uburyo bwo kubagorora kuko niba ubibuka mbere basaga nkaho bagenda bunamye cyane n'ubu ntago baragororoka ijana ku ijana ubwo rero ibyo bisaba yuko buri munsi byibuze bagenda bakabakorera ubugorozi noneho ubwo ikindi bagiye batozwa nyine bimwe nakubwiraga ku bafite ubumuga nka buriya kubatoza iby'ibanze ese n'umwana wajya ku meza agafata ikiyiko akitamika n'umwana nubwo atavuga ariko arumva n'umwana ushobora guhamagara ngwino hano n'umwana ushobora gutoza utwo tuntu iyo mico y'ibanze y'undi mwana uwo ari we wese ku kigero rero bagezeho iyo mico y'ibanze navuga yuko rwose birashimishije ndumva mwababonye harimo dutoya tutarakemuka ariko iby'ibanze navuga yuko babigeze kuri uburyo bwa communication kubigisha kuba bavugana n'abandi badafite ubumuga nk'uko uvuze uti ashobora kuba atavuga ariko ukamenya uko umuhamagara ubona bagenda bamenya uburyo nk'icyo akeneye ashobora kukereka umuntu reka mvuge ngo etape bariho ntabwo ibyo barabigeraho ariko kamwe gato umwe mutoya kubera yuko bisa nk'aho atarengeranye we iby'abana bato bakora nawe arabikora ariko ubwo urumva ashobora kutavuga ariko akarira cyangwa akagaragaza andi marangamutima nk'ay'undi mwana mutoya wese yagaragaza ariko uriya mukuru Jean Paul na mushiki we ese watwibutsa bafite imyaka ingahe urumva Jean Paul bavugaga ko afite ubungubu ni nka 11 urumva rero yaje imyaka 11 ukareba n'igihagararo cye nabyo ntibirahura uriya umukurikira w'umukobwa ndumva ageze muri 8 hari ubungubu kariya gatoya ni nk'ine ubwo rero urumva nka Jean Paul urumva twamwakiye hari iby'ibanze bisa nk'aho byarengeranye biba bisa nk'aho ari nko kongera kugaruka hasi ariko bariya babiri b'abakobwa byo nta kibazo
cyane cyane nk'agatoya agatoya we nta kibazo imikurire cyangwa evolution ye iragenda neza kuko hari n'umunsi uhagera ari mwakina ukabona arimo arashaka kuvuga nyina amagambo nkariya y'abana bivuga ngo ni ikimenyetso cyiza ariko nabari abakuru bishobora gufata igihe ariko bizashoboka okay ntago navuga ngo bazavuga ijana ku ijana ariko bashobora kuzagenda hari utugambo duto duto basohora hanyuma nk'uko bivuze ngo ni gahunda y'uburezi budaheza uburezi budaheza ubwo uretse kutabaheza mu myigire kutabaheza mu kugira uburere nk'abandi ariko harimo no kutabaheza mu gusabana n'abandi abandi bana babasha kugera mu kigo bagahura nabo bo babakira gute kuko hari umuga busanzwe twari dusanzwe tuzi ushobora kuba ari ubw'ingingo n'iki ku buryo utabona umuntu ukimureba ngo tubone ko ari ibintu bidasanzwe bo babakiriye gute ntabwo wenda byabaguye kubasha kwiadapta ku bana babona bafite ubumuga batari basanzwe bamenyereye ubundi hano rero hano hari ibyo twebwe bitabaho kubera iki nyine ni ikigo cy'abantu bafite ubumuga iyo tumwakiriye twarabakiriye ku bandi bana ni nk'aho nta n'ikintu kidasanzwe cyari cyabaye ahubwo abandi bana barabishimiye kubera kuri yari bato cyane bo bakabita nk'aho abandi bana bavugaga yuko babonye utubebe nka ka kandi gato bose bakarwanira kugaterura bivuga ngo rero ahubwo bo barishimiwe cyane kuko abandi bababonaga ari nk'utwana dutoya n'ubundi bagomba kwitaho n'ubwo muri make babitaho n'ubwo n'ubu babitaho ariko nyine urumva kubera iki gihe turimo urumva guhera mu kwa kane nta bandi bana batoya bari muri departement yabo barimo biga uvuga ngo departement yabo iri mu bagifunze bazatangira yenda mu kwa mbere hanyuma umubyeyi wabo nawe yari afite uburenganzira bwo kugira ngo azagire akazi cyangwa se agire abona amahirwe yo kubonana n'abana be ageze akabasura yarabasuye kabiri kandi n'ubundi bariya abantu ubundi gahunda twebwe twari tubafitiye kuko twebwe twizera twemera yuko nta kiruta umubyeyi ushobora kunganirana ariko umubyeyi ntago dusimbura umubyeyi we tuzanamusimbura ubwo rero ubundi gahunda ya bariya abana icyo twapangaga yuko byibuze buri kwezi umubyeyi twazajya tumufasha kuza kubasura abana noneho bitewe na evolution bazaba bafite n'ubundi bakazajya baza nk'abana baje kwiga nko muri internat igihe cya vakanse uriya mubyeyi n'ubundi akaza akabafata bakagenda bagakorera vakanse iwabo mu rugo n'ubundi vakanse yarangira bakaza gutyo tugenda tureba evolution yabo kuzageza igihe nyine tuvuga ngo ba bana bageze ku kigero cyiza nubwo bafite ubumuga ariko bashoboye ibi ngibi neza umubyeyi wabo wabonye ko mwabakiriye we yabyakiriye ati hanyuma ibijyanye n'ikiguzi cy'uburezi n'icyo kubitaho byo gihagaze gutyo umubyeyi we yarishimye cyane kuko ndabyibuka baza ubwa mbere muganira mwaraganiraga ugasanga byamugizeho n'izindi ngaruka nawe yasaga nk'umuntu usa nk'aho wahungabanye ku buryo nyine iyo bagumana igihe kirekire nawe sinzi nyine imibereho y'uko byari kugenda kuko wabonaga yuko kugira ngo abashe kwikorera gukora utundi turimo atuje byari ikibazo gikomeye byanamusabaga yuko nyine abafungirana mu nzu kandi kubafungirana yari amaburakindi byatumaga na bwa bumuga na bya bibazo kuri bariya bana aho kugira ngo bigabanuke ahubwo hiyongeramo n'ibindi ku bijyanye n'ikiguzi ubusanzwe abana barererwa hano bafite ubumuga
baba biga bataha nta kiguzi bigira ubuntu ku mubyeyi ufite ubushobozi agatanga contribution ijyanye n'ubushobozi bwe ariko hanaboneka bariya nyine babaturutse mu miryango itishoboye aho ngaho niho twebwe nk'ikigo bidusaba kugira abandi bafatanyabikorwa badufasha nk'ubu ngubu kuri bariya abana hari igroupe cyangwa n'umuryango w'abantu nabo navuga bakorera hamwe bishyize hamwe b'abanyarwanda babidufashamo cyane iyo turabashimira kubera yuko kugeza ubu ngubu nibo badufasha ku mibereho y'abariya abana uko mwababonye ari batatu ni groupe yitwa abahuje umutima iyo groupe iradufasha kuko wabonye yuko tugira abakozi babiri babana n'abariya abana nk'ababyeyi babo ntabwo ubundi ngo tubita abakozi tubasaba yuko babana nabo nk'umubyeyi n'umwana ubwo urumva bakenera icyo twakwita nk'ubufasha cyangwa isimbura mu byiza ko ntago tubyita umushahara kuko icyo gihe tumuhinduye umukozi n'ubundi nyine rwa rukundo rw'umubyeyi n'umwana ntago abishyiramo urumva hari umushahara wabo ngira ngo wabonye ko n'abana bakenera isuku yihariye urumva biriya bikoresho byose by'isuku biba bigomba kugurwa ikindi nanone bakiza twari twabanje gutekereza yuko wenda baba bafite yenda n'imirire mibi ariko twarabapimishije icyo gihe dusanga nta mirire mibi bari bafite ni ubumuga gusa bwabo bari bafite ivuguro bisaba ibikoresho by'isuku bigasaba no guha motivasiyo bariya babita urebye ni icyo ngicyo bisaba kugira ngo babeho ibindi byo izindi serivisi ni izisanzwe nyine baraza bakazihabwa hamwe n'abandi murakoze cyane namwe murakoze